Banyarwanda kazi nshuti mudukurikiye turabasuhuje muri aka kanya ngewe muvugana nitwa Boner kandi turi kuri kushene yanyu ishene yacu ishene dusangiye ishene y'abanyarwanda yitwa Boner TV le bonheur de la génération turabasuhuje rero tuje uyu munsi kuganira namwe ariko tukaba dufite n'umushitsi ndetse cyangwa se abashitsi kuko hari n'abandi bashobora kudusanga muri kino kiganiro kugira ngo turusheho kuganira twungurana ibitekerezo nk'abanyarwanda nk'abavandimwe ndetse tugire nuko dushobora no kwigisha uko bishoboka kuko burya ngo kwiga no kwigana uko tugenda tuvuga ibyo tuvuga na mateka kandi tuzagenda tuyasubiramo inshuro nyinshi kugira ngo n'abari kuvuka uyu munsi bajye bagenda bayaboneraho banayakurikiza kugira ngo tubone uko twubaka igihugu mu bihe bizaza. Turifuza igihugu rero kimeze neza, igihugu gifite urukundo, igihugu gifite ubumwe n'umutuzo. Tukaba rero muri urwo rwego dukeneye amaboko ya buri wese. Uyu munsi dufite umutumirwa wacu witwa Gaston. Gaston, murakomeye mumeze neza? Murakoze horeri turakomeye turaho nuko abarokore bakunze kwivuga turashima imana no gushima imana rwose niko birakwiye ndagira ngo rero ufata aka kanya usuhuze abadukurikiye maze tukomeze murakoze Boner kumpa ijambo nagira ngo mbashimire kuba mwantumiye kuri iyi shene yanyu Boner TV ishene numva igerageza gusobanurira abanyarwanda dukurikije ingorane twavuyemo cyangwa se tukirimo n'ibinyoma bikunze gusakazwa na bamwe nkumva iyi shene yanyu igamije kwigisha abantu amateka cyangwa se kongera kubabwira amateka ko yabasubiriramo wavuze neza uti kwiga ni ukwigana twe hano nkaba numva byaba ari byiza kwa mwaragize iki gitekerezo cyo kugira ngo musobanurire abantu amateka uko yagenze nta kunyura iruhande nta gufata igice gusa abantu bakamenya ukuntu ibintu byagenze muri kiriya gihugu cyacu ubu ngubu navuga ko cyaguriwe na kangaratete ubwo rero niturakomeza tuganire ubwo ni mu mpakanya wenda ubwo ndagerageza nanjye kubafasha gukora ibyo bita restitution y'ayo mateka nuko murakoze murakoze cyane bwana Gaston reka ubwo bivuze uti nk'uko abarokore babivuga katumaze tunishyira imbere y'Imana kugira ngo idushyire mu murongo ndetse niba hari ibyo dutanga icyo bise restitution ni ukuvuga ngo ni uguhereza ibintu uko byakabaye ubwo rero kugira ngo Imana idufashe kugendera muri uwo murongo reka tumanze dushime Imana maze dukomeze Imana data wo mu ijuru turagushimye turaguhimbaje ku bw'iki kiganiro wabashe gutuma tugiye gukora tugushimiye abatumirwa bacu kandi tugushimiye abakurikira iki kiganiro bose mwami rero ntabari twe ahubwo abari wowe kandi izina ryawe rihabwa icyubahiro umwuka wera atuyobore uduye kwicisha bugufi no kwiyoroshya tureke kuta umurongo waduhaye mwami kandi ibiganiro byacu bigire buri wese akamaro tubisabye twizeye izina ryawe amen amen Yego Gaston rero ese Gaston tujye kuganira ubundi Gaston ni muntu ki turagukeneye kugira ngo tumenye umuntu tuvugana nawe Gaston ijambo ni ryawe utubwire Gaston ni muntu ki hanyuma turebe naho duhera kandi twisanzuye kuko nkuko ubivuze ubikomojeho turifuza kugira ngo dufate umurongo ugororotse umurongo uca hagati utaberamye utagize ubogamira ntabwo bivuze ko byabura uwo bibangamira kubera ko ngo ukuri kuraryana kandi mu giswahili baravuga ngo kweri kuna umiza ubwo rero hari abashobora kubabazwa n'ukuri ariko ibyo byo ntacyo twabikoraho mu by'ukuri ndagira ngo wibwire abadukurikiye bwana Gaston Murakoze Boner icyakora nubwo nkunda kuvuga nkunda iby'amateka nkunda kuyasoma no kuyumva y'abantu bari kuyavuga ntabwo njye nize amateka nta nkunda gusoma ibitabo cyakora nkagerageza kumva cyane cyane aho igihugu cyacu gihuriye na biriya bibazo njye rero nize navukiye mu Rwanda
muri prefecture ya Gisenyi biriya byo by'intara ngiye ntago mbizi kuko ngiye ndu muri republique nkunda republika nkuko ababyeyi bacu bayiharaniye ikatubohoza ikazana ubwigenge. Ubwo rero navukiye muri prefecture ya Gisenyi niga amashuri abanza iwacu aho bita muri commune Giciye. Nuko niga ishyogwe Igitarama mu ntambara nanjye ndahunga nk'abandi bose ngira nanjye ndirukanka mu mashyamba ariko ngira amahirwe yo kugera i Burayi. Nuko rero niga ibyo bita ngo ni ICT ubundi mu Rwanda nize iby'ubwarimu abenda abanzi cyangwa abatureba barabona ajyaga gukora stage aho bita kuri primaire y'ishyogwe nigisha abana ngakunda no gutera urwenya noneho numva ni muri secondaire nigeze no gukina za theatre rwose abantu bakampa n'ibihembo twa kado ubwo abize ishyogwe ba wenda muri za 1991 barabizi wenda baranyibuka. Ubwo rero nageze nanjye i Burayi niga numvise mu Rwanda bavuga ngo ni ICT nakekutse ko ngenda analyst programmeur voilà nkaba ubwo nkora akazi ko gukora ntuza za software nkaba ndi umukozi voilà ubwo no mbese ubuzima bwanjye muri make nubwo wenda tuzavuga detail ngo Gaston uko abivuze kandi tukaba dukeneye kugira ngo ubwo buryo wakinagamo ayo makinamico usetsa abantu natwe ni ugutangira tukongera rega ka kababaro twanyuzemo cyangwa se ibibazo twabayemo ntabwo bigomba kuduherana turagomba kugera igihe cyo kwishima burya iyo uhuye n'ibibazo bikaguherana ugaherana n'agahinda ntabwo ubu ubabaje uwakaguteye kuko ahubwo ubu ushimisha uwakaguteye kuko uguteye ibibazo burya ntabwo aba ashaka ko wishima ubwo no kugira ngo nawe ubirwanye ni uko umwereka ko wishimye kugira ngo umwereke ko ibyo yashatse gukora bitagufasheho ntabwo rero turagira ngo wenda tunarakomeza tunasuhuze abantu bose bize ishogwe ndetse n'abari kuhiga muri kino gihe niba iyo mazina atarahindutse tubabwire ko tubasuhuje cyane kandi ko mugenzi wabo Gaston ubungubu aracyariho amashyamba yanyuzemo ariko Uwiteka yaramurinze arakomeye. Gaston rero uti nkunda gusoma cyane kandi ugakunda amateka ndetse ndumva wageze no mu mpembe zombi z'igihugu wavukiye mu majyaruguru biga mu majyepfo ubwo ndumva aho umuntu anyuze hose hari ibyo agenda afataho ariko nko muri iki gihe uravuga uti ni ukurestituwe kurestituwa ibintu wabonye ibyo wasomye noneho tukavuga tuti reka tugerageze kureba burya abanyarwanda ntabwo dufite umuco usanzwe wo gusoma cyane ntabwo abantu benshi bakunda gusoma ibyinshi tubifite mu ntoki ariko ugasanga byatugoye ntituri kubimenya ntabwo rero abantu bose bagira ayo mahirwe yo kumenya kubisoma twagiye tumenya ibinyamakuru bitandukanye na n'ubu ngubu biracyahari ariko tukavuga tuti se ibinyamakuru hari igihe umuntu avuga amakuru abantu bakaba bati byanditswe mu kinyamakuru ariko benshi nyine nekada uwo muco ariko ntawaturenganya ntabwo twatojwe gusoma cyane ntabwo arega nta n'uwaturenganya ese wowe umuntu asoma ni ukuvuga ngo ku manywa uba ufite akazi ukora usoma akenshi uba usoma nijoro cyangwa se nta tara rihari nta gatodowa ntaki nta n'uwaturenganya bityo rero tukaba nyine weho waragize ubwo butwari bwo kugira ngo ugire ibintu byinshi usoma akaba ari byo tugiye no kugenda dusangira bijyanye n'amateka ndabona n'umushyitsi wacu ubundi nawe ari kuhagera ubwo niba yahageze afata icyicaro hanyuma ubwo mu kanya nawe turaganira ariko mu mateka ubundi Gaston mu mateka ayo mateka kureba amateka ari menshi dufite amateka mpereye wenda ku mwaduko w'abazungu ukaza ukagera ku ngoma ya cyami ukambuka ukagera muri za repubulika nuko bikatwambutsa ndetse ahubwo ntibyadusigiye ibyo gusa hagiye habamo n'intambara zigenda zitandukanye hari abaziteye hari abaziteje hari abazirwanye mbese biraza bigera yewe naho
tugeze muri 90 aho u Rwanda rumenye intambara ya mbere navuga ko ari intambara ya mbere yaje ifite imbaraga kandi kamara igihe ndetse bikanarangira ihiritse ubutegetsi ariko muri ibyo byose ubutegetsi mwe ibyo hirima ry'ubutegetsi twaje kubona ko habaye ikibazo cyo kuba ubutegetsi bwarahirimye ariko bugahirimana n'abanyarwanda batagira uko bangana ni ukuvuga ngo bwahitanye imbaga y'abanyarwanda mu cyo bise cyangwa se mu cyitwa genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ibyo nabyo rero byarakomeje mwayo mateka ku buryo byatumye abanyarwanda nyuma yaho imbaga itagira uko ingana yambuka iva mu gihugu ubwo iyo mvuze ngo iva mu gihugu bagiye mu bihugu bitandukanye bitewe naho buri muntu yarari yambuka umupaka akiza amaguru ye akizwa n'amaguru ye nuko ubwo rero amateka aracyakomeje n'uyu munsi byabaye rero ntabwo byarangiye nkabamvuga ni rero bwana Gaston ntabwo nzi ahura hera muri ibyo ngibyo ariko wenda hari kugira ngo tutongera gusubira mu uko batubwira bati umuzungu winjiye mu Rwanda bwa mbere reka muri mu byo twavuze tuvuga tuti ni ukwigisha reka tubwire abantu ibintu wenda bitari bya kera cyane tuvuga tuti duhereye ejo bundi muri za 59 aho revolution yabaye tukaza mu 60 dufata muri za republika hanyuma turagenda tuzamuka tuganira ariko sinzi niba umutumirwa wacu ariko twumva wundi nawe afite ntabwo ari ngombwa ko yaba agaragara abishoboye atabishoboye nabwo okay ndabona bimeze neza ya turabasuhuje turabakiriye natwe turabashuhuje mukomere mukomere ya twishimiye kubana namwe muri aka kanya mwari musanze tumaze kwanzika nkuko babivuga ariko uko kwanzika ntabwo twari turimo dusuhuza abantu tunasuhuzanya twishimiye kubakira kandi tugira ngo namwe musuhuze abadukurikiye ndetse na Gaston musanze turi kumwe nawe mumuhe mu musuhuze nishimiye kugera ku nishimiye gutumira mwampaye bishije muvuga muti tubonye hari icyo wanditse kuri 28 z'ukwezi kwa mbere none twifuje ko wabitubwira uretse ko nabyanditse mu gifaransa nitwa Rwamucyo Eugene umuganga ndumva nta kinini nababwira nyuma Gaston nawe ndakuramukije ariko ntabwo ndi kumubona ubwo ni ekara yawe kuri telefoni niba uri gukoresha telefoni ubwo agomba kuba ari ekara ariko aragaragara neza nta kibazo ndamubona sama okay murakoze cyane bwana Eugene ubwo niko ndabahamagara murabyihanganira muragira muti twanditse ku tariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere ariko tubyandika mu rurimi rw'igifaransa tukaba dufite rero gaze tuvuga ati njye nagiye mbisoma ibyo byose byanditswe nubwo atari njye wabyanditse ariko narabisomye nkagira rero ngo ntangire kuri Gaston mubwire nti Gaston ibyo bintu wasomye tubwire aya mateka ameza ate nubwo bavuga mu kinyarwanda ngo ntiriba ari umukuru nk'umuto waribonye ubwo rero natwe nyine abantu bashobora gutangazwa na Gaston uri kutubwira amateka y'igihe yatangiriye kandi sekuru ariwe wariho ubwo ntibibatangaze nyine ntiribara umukuru nk'umuto waribonye ijambo ni ryawe Gaston murakoze bwana Boneri kuba mwongeye kunsubiza ijambo nagira ngo mbere yo gutangira mbwire n'abantu bishyoga ko nakinaga volleyball nigeze no kuba kapiteni w'ikipe ya volleyball ubwo kare karakanyuzemo
Tugarutse rero ku nsanganyamatsiko yacu, icyanteye kugira ngo nshake kumenya aya makuru ni uko kuva buriya butegetsi bwajyaho bw'agatsiko k'i Kigali bwakomeje guhiga abantu ariko bukavuga ngo jenoside yatangiye muri 59. Ibyo byanteye kwibaza. Hari n'abantu nabonye bari kubivuga rwose babivuze neza kuri shene y'umugabo witwa Mulindahabi, bari kuvuga bati se ubundi abantu jenoside ikozwe yakorwa n'abantu bari ku butegetsi nibo baba bafite abasirikare cyangwa se bafite milice nibo baba bafite ino organisation. Muri 59 rero ubutegetsi hari umwami niwe wari ufite le milice, niwe wari ufite ingabo, niwe wari ufite abasushefu b'abatutsi n'abashefu bose barabe. Nta organisation yindi abahutu bagiraga, bahariye parupiye bari batandukanye. None ubwo kugeza ubu ndavuga se byagenze bite kugira ngo abantu bavuge ngo bagiye kwica abantu muri 59? Informa amakuru ndayabura, ariko ngira amahirwe umuntu ukunda kureba aya masheni yacu n'umuzungu baravuga bati rifoko amakuru tuyabona. Njye rero kubera mba mu Bubiligi, Ababiligi akaba ari icyo gihe bari mu Rwanda kuva intambara ya mbere y'isi yose yarangira. Ni ukuvuga ko Ababiligi bamfite nibo basimbuye Abadage mu Rwanda. Bageze mu Rwanda bakaba bagomba guha raporo abashefu babo. Icyo gihe raporo babahaga ntabwo ntibari Abahutu, ntibari Abatutsi, ntibari n'Abatwa. Ni ukuvuga ko ibintu bandikaga byari ibintu bagomba bashobora kuvuga gusubiramo, bakavuga bati dore ibintu twabonye, dore uko byagenze. Donc ibyo ni byo bavuga mu Kinyarwanda ngo nama mu Kinyarwanda ngo namakuru y'imvaho. Abantu rero bambabarire, ubwo wenda ndasoma page imwe kugira ngo Eugene nawe ashobore kunyakira, wenda amwe akarahuri k'amazi. Ibintu mvuga hano ntabwo ari ibintu nanditse, ni ibintu nasomye n'abandi bashobora gusoma. Niyo mpamvu no kubivuga kubera harimo amatariki menshi ntabwo nayafashe mu mutwe. Ndagenda murambabera, ndajya nsoma ibintu uko byanditse, cyokora biri mu Gifaransa ariko nagerageje kubishyira mu Kinyarwanda. Ntabwo rero nk'uko Bwana Boneri mwabivuze, ntabwo nta narize ndakora, nta komantari ndakora, ndavuga ibintu uko ibintu babyanditse kugira ngo mubone ukuntu koko kariya gatsiko kazi kubeshya, kakugeza naho abantu bishwe, kakavuga ko abishwe aribo biyishe. Ni nko kuvuga mbese ngo abishwe biyishe. Aro natangira babwira ko aya mateka agamije gusobanurira abakiri bato cyangwa se n'abakuru wenda batabonye ibintu byari byifashe muri iyo myaka, kuko turahera muri za 57. Ikindi abantu babyanditse bavuga ko iyo dokima bakoze igerageje gusobanurira abantu ku kahise k'u Rwanda, donc ku byarangiye by'u Rwanda, nta komanteri explicative bashizeho. Ni ukuvuga ko nta bisobanuro bindi bashizeho. Niba umuntu atewe iwe bakavuga bati kanaka kuri iyi tariki kanaka yatewe n'aba n'aba, twabafashe babyemeye ko aribo bakoze ibi. Hari umuntu François Mitterrand, perezida w'u Bufaransa, niwe wigeze kuvuga ati il ne faut pas laisser l'oubli prendre la place de l'histoire. Ni ukuvuga ko ntabwo ari byiza burya kugira ngo wibagirwe ibintu byakubayeho, noneho kugeza igihe amateka yawe asimbuwe n'ibindi bintu kubera wibagiwe ibyabaye neza. Ibyo bintu niyo mpamvu ibitabo nk'ibi ngewe byanyenteresha, nkavuga nti reka tubihereho dusobanurira abantu. Igitabo rero abantu ndifashisha aba bari mu Rwanda icyo gihe, ni umuntu wabaye baravuga ngo ni ba administrateri cyangwa se ba guverineri, umusaza witwa Marcel Pochet wapfuye hashize nk'imyaka umunani cyangwa icyenda. Noneho yafatanyije na Julien Nissens, bombi babaye ba administrateri ba teritwari y'u Rwanda kugeza muri 62. Aya mateka cyangwa se ibitabo bigamije kwerekana ukuri ku byabereye mu Rwanda mu bihe bya nyuma by'ubutegetsi bw'Ububiligi. Icyo gihe nta mashyirahamwe y'Abanyarwanda agamije kuzana demokarasi yari ariho, nayaje yamfite amateka amashyirahamwe yo kuzana demokarasi cyangwa se kugira ngo abantu bavuge bati dukeneye uburenganzira bwacu, ngo bavuga ko byaje bitinze. Bavuga ko ngo habayeho neza, byatangiye mbese kubaho neza igihe ONU
nayo yiteguraga gutangaza independence mu bihugu byinshi. Ni ukuvuga ko kugeza muri za 59 ntabwo abantu abaturage iyo mvuga ngo abaturage rubanda rugufi. Aha iyo mvuze rubanda rugufi ntabwo mba mvuze abahutu, mba mvuze kuko mu batutsi naho hari abantu b'abakene. Abo bose barubitaga ba rubanda rugufi. Donc aha association icyakora ya mbere yabayeho ni yitwa Mouvement Social Hutu, ariyo yatangaje ibyo bise Manifeste de Bahutu muri mu kwa gatatu mu 1957. Iyo niyo yaje kuvamo amashaka, iyo manifeste y'abahutu niyo yaje kuvamo amashaka aprosoma yitwa Association pour la Promotion Sociale de la Masse non na MDR parmi Hutu, ariyo yari Mouvement Démocratique Républicain Parti de l'Emancipation de la Masse Hutu. Mu kwa cyenda muri mirongo itanu na n'icyenda mba urubwaho ndasa n'usimbutse ariko nyuma ndasubira inyuma, haje kuvuka andi mashyaka abiri ariyo yari akomeye, yari INAR na RADER. Inari ayo na yari amashyaka amfete yegereye umwami. Ni ukuvuga ko yamfete nayo n'amashyaka yavutse nyuma kubera ibintu ukuntu ibintu byari bitangiye guhinduka. Inari rero yari Union Nationale Rwandaise, naho RADER yari Rassemblement Démocratique Rwandais. Bo aba none ubwo twinjiye mu navuga ngo twinjiye mu ngingo nyakuri cyangwa se mu cyatuzinduye, natangira ubwo nsoma ko banditse ko ababirigi bamaze guhabwa manda ya Société des Nations. Société des Nations twakwibutsa abantu ko ariyo yo yabanjirize je byo bita ngo Nations zini haba donc ababiligi bamaze guhabwa manda kugira ngo bayobore u Rwanda n'u Burundi nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose, basanze hari structure y'ubutegetsi. Ni ukuvuga ko basanze hari mbese ukuntu ubutegetsi bwakoraga mu Rwanda, ntabwo basanze ari nko kwinjira mu ishyamba zirimo inyamaswa. Hari structure deja y'ubutegetsi, ariko ntabwo iyo bavuga ko iyo structure itari stable ku byerekeranye na politique. Impamvu nuko hari supremacy, bavuga ko hari supremacy des envahisseurs tutsi yari yaramaze gushinga imizi mu bice binini by'igihugu. Impamvu bavuga ibi nuko iyo structure nuko amfite impamvu abita ngo les envahisseurs nuko kugira ngo bigarurire ahantu babanzaga gutera bakarwana n'abantu bakabica bahasige bakahigarurira ku ngufu, niyo mpamvu babita ngo ni les envahisseurs. Bwana Gaston ubwo iyo muvuga muti bavugaga ngo abo ni bande? N'ababirigi. Okay, nibo babyanditse. Biranditse n'ababirigi. Ibyo ndi kuvuga ni ibintu byanditse, nshobora kubwira umuntu biri kuri iyi page. Ubwo ni igitabo, ni ikinyamakuru cyangwa ni? Ni igitabo, nifashishije igitabo, sinzi niba mukibona. Retrospective. Voilà. Retrospective, ya. Yeah. Et rapport des administrateurs du territoire kugeza muri novembre muri 59 icyo ni ntuza ni navuga ko ari nka tomo 1. Yego yego. Noneho kubyerekeye rero kuri plan social, twavuze kuri plan politique ko hari abantu bake bayoboraga, donc bategekaga bari bafite ubutegetsi, bari bafite ntuza ibyo bavuze ngo ni supremacy. Kubyerekeye rero kuri plan social, ababirigi basanze hari domination ya monarchie absolue. Ni ukuvuga ko aba ubwami bwadominaga kuri nivo zose. Abahinzi b'abahutu bagera hafi kuri 85% nta muntu wari hasi yabo. Donc ni ukuvuga ko nta muntu wari hasi yabo bombi. Hari amategeko kandi hakaba hari n'amategeko atandukanye. Umwami yari afite uburenganzira yari afite uburenganzira ku bantu no ku bintu. Uko ugenda umanuka no kuturutse ku mwami niko uburenganzira bwagendaga bugabanuka, ku buryo abari hasi bari bafite nabuze ijambo nakoresha bafite des devoirs ariko nta droit bafite. Ni ukuvuga ko abari hasi ntabwo bashobora kuvuga ngo twe ngo natwe ngo tugomba kugira ibi n'ibi. Ni ukuvuga ko ibintu babonaga nibyo wenda nk'umwami avuga ati we ngo uhaye iki
ariko ntabwo yashobora kuvuga ni ati ukuvuga ko nta bari bafite burenganzira. nta burenganzira bari bafite, ariko bari bafite inshingano gusa z'ibyo bagomba gukora. Nicyo bishatse kuvuga? Exactement. Okay. Uburenganzira bw'ibyo bagomba gukora. Noneho ubwo murumva ubwo natangiye mvuga ko ari nyuma y'intambara y'isi yose, kandi intambara y'isi yose muzi ko yarangiye muri 19 urebye. Noneho hagati y'imyaka 20 na 30 hashatswe ukuntu ubwo busumbane bwagabanuka. Iyo mvuga ngo hashatswe ukuntu ubwo busumbane bwagabanuka, ni Ababiligi tujuru bashatse ukuntu ubwo busumbane bwagabanuka. Ariko hanakoreshejwe ubutegetsi bwari banakoresha ubutegetsi bwari busanzweho. Abategetsi b'Ababiligi bumvaga aristokarasi Tutsi. Donc uvuga ko abategetsi b'Abatutsi bazageraho bakumva ko iryo sumbana rigomba kugabanuka. Gukuraho ibyo nakwita le droit de vie, ni ukuvuga ko kugira ububasha ku buzima bw'umuntu, bakumva ko ibyo bintu umwami bagombye kubimukuraho. Cyangwa se kugira uburenganzira bwo kwica umuntu, ibyo bintu bakaba babimukuraho. Aho ngaho ubwo ni ukuvuga ko kubera ko batubwira bati kera umwami nyine niwe nyiri byose, niwe wari ufite uburenganzira kuri byose, afite n'uburenganzira bwo gutanga umuntu akavuga ati Gaston ndagutanze nibakwice bakakwica. Ubwo nibyo bashaka kuvuga bati bagomba kumenya ko ibyo bintu byakagombye kuvaho bigahagarara, nibyo? Exactement, ni ibyo ngibyo bashatse kwandika. Okay. Banaravuga bati umwami yari afite n'uburenganzira bwo guca imanza uko ashatse. Ni ukuvuga ko yavugaga ati akakura akavuga ati wowe uratsinzwe utanisobanuye, byabaga birangiye wabagutsinzwe. Bo, noneho ukomeza bati abategetsi b'Abatutsi bemeye uko guhinduka, donc ibintu abazungu bababwiraga barabyemeye, berekanye ko babyemeye, ko nta kibazo bibateye, ko nta zindi baravuga ngo revendication, donc nta bindi bintu babasabye. Baravuga bati reka tubereke ko tubyemeye, ariko babereka ko babyemeye, ariko bagaca hasi bakumvisha abaturage ko ntawe ugomba kugira icyo akora, bose bagomba gukomeza bagaceceka ntihagire uvuga. Nibwo ubwo rero ni nabwo ibintu bise ngo ni evangelisation cyangwa se kwigisha iyobokamana byaje mu Rwanda ku buryo bugaragara no kwigisha. Icyo gihe rero donc ibyerekeye iyobokamana na enseignement byatumye bamwe batangira guhumuka, bamwe muri ba baturage rubanda rugufi batangira guhumuka no kwishyira hamwe, bikaba byaratangiye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatandatu. Icyo gihe kandi hari hakiri ibyo bise iyicarubozo bamwe bakorerwaga n'abari ku butegetsi. Umurumva ko abari ku butegetsi ni ya aristokarasi nyine, bavugaga bati ibyo abazungu bashaka mureke tubereke ko tubyemeye, ariko bagaca inyuma bakabwira abaturage bati urakopfora aragira ibibazo. Noneho no noneho ubwo iyicarubozo no donc bamwe bakomeza gukorerwa iyicarubozo cyane cyane ibyo bise leaders populaires, donc abantu bari bameze nk'abayobozi. Kubera nyine iyo iyicarubozo bakorerwaga bahagurukire hamwe bagerageza kubyanga. Ibyo nibyo bise soulèvement de masse populaire pardon, inashyigikirwa n'abayobozi b'Ababiligi basangaga ari uburenganzira bwabo kuko babonaga nyine abo bantu barengana. Ibyo ariko Ubwo byatumye ibyo bavuga bati ni soulèvement de masse populaire ni nka bya bindi bavuga bati ni imyivumbagatanyo ya bo, ni mvuga ngo rubanda nyamwinshi abantu ntibabishyire muri mu babyumva ntibabyumva uko bashaka kubyumva, ni imyivumbagatanyo y'abantu benshi ya rubanda ya ru rubanda rugufi nyamwinshi cyangwa iseseka rwa Giseseka. Yego. ariko ibyo bakavuga bati ibyo byatumye la fraction dirigeante, ni ukuvuga agaco k'abantu bayoboraga kategekaga kumvishe ngo ubutegetsi bwabo buri menace, ni ukuvuga bumvaga ubutegetsi bwabo bushobora guhirima kuko bari batangiye kubura. Kubera abaturage batangiye guhaguruka bumvishe intuzare privilege bari bafite cyangwa se umwihariko kuri ubwo butegetsi bari bafite bitangiye kugabanuka. Noneho berekana ko mu by'ukuri iyo class itigeze iba
liberali ni ukuvuga ko kubera abaturage bahagurutse bagatangira kurekarama ibintu bati nako dufite uburenganzira kuri ibi kagatsiko kategekaga kagatangira kubyanga kakavuga kati kagatangira gutera hejuru bahise babona ko nono ababiligi bahise babona ko amfete bya bindi baba kagatsiko kategekaga kavuga kati turabyemeye babonye koko ko ibyo bintu katabyemera mu by'ukuri katabishyira mu bikorwa nibwo bwahise ro bashyiraho ingamba zo kurwanya abakoraga izo revendication kagatsiko niko kashize izo ngamba zo kurwanya abakoraga izo revendication bamwe mu barideri nabo ariko bakagira ubwo bakuko bavugaga bati haramutse habaye ubwigenge mwibuke ko ONU yari iri inyuma nayitangiye kuvuga iti turi muri za 1567 none bamwe mu barideri bakavuga bati haramutse habaye ubwigenge ababirigi bakagenda aka gatsiko kakiri ku butegetsi nta kintu twazigera tugeraho kuko wageragezaga guhaguruka gutera hejuru kuvuga ati ngende umuyobozi baramwicaga aho niho hatangiye ibintu byo kujya bafata abarideri politiki muri 1577 bamwe bakabica ubwo noneho ahangaha sinzi niba nareka wenda docteur akagira ikintu atubwira mbere nuko mvuga amatariki ni n'ukuntu ibintu byakurikiranye n'ahantu ibintu byagiye bibera cyangwa se niba nakomeza oya oya ugize neza cyane Gaston ugize neza cyane kugira ngo nawe ufate n'ikirahuri cy'amazi ndagira ngo docteur agire ikintu abitubwiraho kubera ko hari ikintu wa mugani ibintu ndimo kumva urimo urasoma ibintu byanditswe nubwo abantu hari igihe bavuga ngo amateka yaragoretswe ariko wa mugani bakanatubwira bati iyo twumvishe ubutegetsi buri mu Rwanda iki gihe bo baratubwira bati burya genocide yatangiye mu 1959 ubwo wenda nabyo turaza kugira sinzi niba mu nyandiko ufite bashobora kuba narabivuzeho ariko ubwo nabyo twagira icyo tubivugaho ariko wenda kugira ngo ndeke docteur agire icyo abivugaho docteur ibi bintu namwe mwarabisomye ibintu mwanditse se murumva biri kujyana n'ibyo bwana Gaston arimo avuga ibi bintu ni ukuri cyangwa ni manipulation z'amateka mwewe mubyumva mute docteur muri kuri mute murakoze mu by'ukuri ndakeka ko ibintu Gaston amaze kuvuga n'ibintu numva rwose nanjye nemera kubera ko aha bivana ivomo rye ni ryo ryanjye ntabwo kuko mu by'ukuri amateka y'u Rwanda ni ibintu wenda bitaravugwa ariko ariko ubundi Gaston yamaze kubivuga hari iki gitabo ubona le retrospective le problème rwandais 1952-1962 volume 1 dossier 1 ah ndabona ari igitabo kimwe rwose igitabo kimwe akaba ari cyo Gaston yavugaga cya retrospective ndabwo murumva ko ntaho mfite wo kubuvuguruza iki nicyo mwavugaga mwanditse ni cya kabiri mbona ni amateka nyine ndabona ngo Marcel Pochet ok donko ni bya bindi ngo ahakubuye ikinyoma ahangaha nta kinyoma gishobora kubamo kuko impapuro umuzungu yazishize mu mavarisi ye yego arazizana araziryamana yapfuye koko nibyo muri 2013 tariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere ko ntekereza n'ejo bundi rero ni umuntu nagize amahirwe yo kwegera nyuma aravuga ati ibi bintu abanyarwanda nimutabireba nimugire ngo n'abazungu bazabihesha agaciro nkaba rero nshimiye Gaston namwe kuba mwanduye uyu munsi kandi nkaba numva ibi bitabo noneho bigiye gusomerwa abanyarwanda ubu byari bigeze kuri volume ya kabiri bishyirwa mu icapiro no muri edition
ariko hari ababyeyi ngomba gushimira hano bafashe igihe cyo kuba iruhare rwa Marcel Boche nimara kubabaza uruhusa nzababwira bafashe igihe cyo gufatanya na Marcel gushyira izo mpapuro hamwe barazirundarunda barazitondeka nyuma baravuga bati turizera ko wenda hari abana bazaziyinteresaho nge nkibibona rero byahise bibinca mu jisho ndavuga ibi bintu bifite akamaro ubwo nibwo rero dutangiye kubishyira nyine mu byatangiye gushyirwa mu bitabo ndizera ko edition Source Dinine nayo ikwiye gushimirwa yatangiye kubikora ndetse na edition Scribe ubwo tuzakomeza dufatanye ku buryo ibyo bitabo ibiri agasto yababeretse mbere aho abisoma naho abo bakecuru bacu bashoboye kubisuganya kubiterateranya urebe igisigaye nuko baboneri n'abandi bavuga bati noneho nimubizane tubishyire mu icapiro tubyandikure neza ku buryo busomeka tubifotore neza ku buryo bugaragara noneho isi yose ishobore kwisomera ibyawe n'abashaka gukubitira ikinyoma ahakubuye we kujya bajya gushakisha kuko muri bitabo uko inama zagendaga uko ibyo bavugaga byose birimo aha ni igitabo cya Conseil Supérieur du Pays. Harimo kubera ko Marcel Proust yari sekretari w'umwami akanaba na sekretari w'iyi Conseil Supérieur dore ushaka kumubona murabona umuzungu uri inyuma y'abandi yahari inyuma buriya mwamubona muraza kubona niwe ubwe Marcel Proust ndamubona inyuma hagaza hagati y'abagabo babiri ndamubona niwe wari sekretari w'iyi nama rero yari sekretari muravuze niba numvise neza muravuze muti yari sekretari yari umunyamabanga mukuru w'umwami ari n'umunyamabanga mukuru wa Conseil Supérieur w'inama nkuru y'igihugu ndumva hanga hari kwivoma koko ndumva turi kwiriwa rwose ahangaha uyu mukono nuwe yarasinye yego asinya akavuga ati rero izi mpapuro zitanzwe ndumva Gaston yabivuze neza ko zitanzwe uko ziri nta commentaire okay ntabwo yatanze kuvuga ngo nyine ashaka kwandika igitabo no yavuze ati izi mpapuro abantu bazazibone uko zari zimeze rero kugira ngo noye kutinda mu magambo icyo nabyanditse ejo bundi ku itariki ya 28 nyuma y'imyaka 61 navugaga intese demokarasi byagenze bite yahindutse iki yabaye iki mu by'ukuri umwami Kigeli yavuye mu Rwanda ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu 1660 ava mu Rwanda yego iyo umaze kuvuga ibyo ngibyo mu by'ukuri abirwa babeshya ko wenda hari ukuntu revolution 59 yaba yaravanyeho umwami barabeshya ntabwo yabikoze ntabwo revolution 59 yari igamije kuvanaho ubwami revolution 59 yashakaga ko abanyarwanda bangana yashakaga ko abanyarwanda babana ntawe ukandamije undi yashaka ko umunyarwanda niba akoze akajya guhinga mu murima we asarura agashira mu kigega cye ariko ntihagire utarahinze uza kukivomamo dogite meze nk'aho mvutse kano kanya
ntabwo kugeza uyu munsi muravuze ngo umwami yavuye mu Rwanda ariko ava mu Rwanda ntabwo yirukanwe na revolution kandi gahunda ya revolution si yari yo gukuraho umwami nibyo numvise nibyo wumvishe rwose ntabwo nari mu revolution 59 nibashaka bazavuge ko ari ibyo nanone wenda basobora kuvuga ngo ni ibintu bya negationism revolution iyi ya 59 yari yo kuvanaho ubutegetsi bwa cyami bwakandamizaga abaturage bagashobora kuba bakwihitiramo abategetsi bitoreye abanze rero gutegekwa nabo bategekaga baragiye baravuga bati ntibishoboka ntabwo dushobora gutegekwa n'abahutu erega mu by'ukuri boneri waruzi revolisiyo icyo bishaka kuvuga reka da mudukire ku mayange kuko buriya dushobora kuba tubivangavanga gasto wowe revolisiyo yumva numva revolisiyo ari uguhindura guhindura imitegekere y'ubutegetsi buriho murumva naho se webone uwo ubitekereza mbabare ntabwo ndi mwarimu ariko nigeze no kwigira oya nibyo njyewe nkurikije uko numva ijambo revolution ubundi ni ikintu kijyanye n'impinduka revolution ni uguhindura ibintu rero iyo uvuze revolution noneho bikaza mu butegetsi nyine ni imihindurire cyane se imihindukirire ni uguhindura ubutegetsi abantu bakoze revolution baba bahinduye ibiriho mwembi rero mbaye 10 kuri 10 nibyo ariko rero noneho ngiye kuba ikibazo cya kabiri igihe cyo gukora revolution abaturage cyangwa se abashaka bavuga ngo bari muri za opposition n'abandi babimenya bate bamenya bate ko igihe cyo gukora revolution kigira njyewe nihereyeho na burya hari ukuntu bavuga bakavuga ngo ijisho umugani w'ijisho rya warupyisi nanjye narebera ku bintu bibaye tureba turiho kugira ngo abantu batekereze ko hagomba revolution cyangwa ko revolution igomba kubaho ikenewe ni uko imitegekere iba itameze neza ni uko abaturage baba babona akarengane ni uko baba babona ibintu cyane cyane akarengane iyo gatangiye kuvuka niho abantu bavuga bati ibintu bigomba guhinduka yemwe uretse na za revolution zikorwa na rubanda niyo urebye n'abakora amakudeta uretse wenda mbere bakoraga amakudeta bishakira ubutegetsi ariko nk'ibyo turi kureba nk'ubu ngubu uyu munsi ibibaye mu bihugu nka za Guine nka za Mali nka za Burkina Faso ibyo bintu ni ibintu bijyanye n'imitegekere abasirikare bakora amakudeta bavuga bati imitegekere ntabwo imeze neza natanga nk'urugero nko muri Burkina Faso ejo bundi bakoze kudeta ariko byaranshimishije kuko abasenyeri barateranye abantu bo muri eglise barateranye muri Burkina Faso ni ukuvuga ngo nabo muri eglise runaka ni sosiyete sivile igizwe n'abapadiri abapasiteri abantu bose barateranye baravuga bati ibi ngibi rwose twarebye dusanga bikwiye byari bikwiye dukurikije uko badusobanuriye ubwo ntagiye muri menshi ntabwo ari njye uri gukora ikiganiro ariko ibisobanuro natanga kuri icyo kibazo mwarimu ubajije ni uko nguko mbyumva wagitsinze gasto we donko kugira ngo abaturage babone ko revolution igomba kuba burya biterwa no ari umuntu ugeze kuvuga ati niba ushaka ko umuntu niba ushaka ko umuntu agutsinda uramurenganya ni ukuvuga ko iyo abaturage uri kubarenganya ugakomeza kubarenganya utuma bakanguka icyo gihe iyo bakangutse bakora ku buryo ibintu bihinduka icyo gihe rero revolution iraba mu magambo make ni uko naba mbivuze urakoze cyane ubwo rero kera hari umuntu watwigishaga akavuga ati umenye ute nyine ese revolution ni iki umenye ute ko igihe cya revolution kigeze igisubizo cyanditse ngo birumvikana ko
ni gihe abaturage baba batagishaka gutegekwa uko bategekwaga mbere nukuvuga ko bategekwaga ku buryo gusa n'ahari supportable uburyo bashobora kwemera cyangwa uburyo bwiza no kwihanganira no kwihangana ubwo butegetsi ariko hari indi ngingo ya kabiri cyane cyane ibikomeye ituma revolisiyo ni igihe ubutegetsi nabwo butagishobora gutegeka nk'uko bwategekaga mbere ibyo bintu bibiri bimaze kuba rero revolisiyo iraba kandi niyo turimo kuko ubu ngubu byagaragaye ko abanyarwanda ntibagishaka gutegekwa nk'uko bari basanzwe bagaraguzwa agati batangiye kubyanga ariko ubutegetsi nabwo ntabwo bugishoboye kugaraguza abaturage agati cyangwa bubice bubabeshyere bubashyiraho igisuti uko bushaka kuko hari n'abavuga bati nidushaka dupfe n'ubundi twarapfuye ngiyo rero uriburi kwakurambirwa kw'abaturage nicyo cyabaye rero muri 59 baravuga bati ryama tugukubita ati none ntabwo ndemera nibyo byabayega kuri mbonye umutwa kuko abasore babiri ngo bashatse guhohotera umuntu ubundi bari bazi ko ari indakoreka ko ari indahangara abandi bato nonono ntabwo ibingibi bizongera ntabwo abaturage bari bagishaka kongera gukubitwa ikiboko nubwo cyari cyaraciwe muri 54 ejo kuwa ndagira ngo rero izi mpapuro ntabwo nazibasomera zose icyo navuze nyine ni uko umwami yagiye ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu ntihazagira uwongera kubibeshya kuko uyu musaza poshe yajyanye nawe yagiye guhera nawe hari n'amafoto yasize aho yifatishije ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu bageze ikinca muri 59 59 habaye revolisiyo mu kwezi kwa 11 ariko umwami yakomeje kuba umwami n'abasirikari be bakomeje kubaho lunari noneho kubera ko muri 57 abahutu batangiye kujya muri conseil superieur du pays bakajya bajya kuvuga ikibazo cy'abahutu le problème rwandais na niyo mpamvu iki gitabo cyitwa donc rétrospective ivuga le problème rwandais de 59 à 62 ni ukuvuga ko nta n'ubwo bagiye muri mu nama nkuru y'igihugu bavuga ngo tuje kuvuga ikibazo cy'abahutu oya baje kuvuga le problème rwandais le problème rwandais c'était quoi ikibazo u Rwanda cyari gifite ni ikihe ikibazo u Rwanda cyari gifite ni ubusumbane na karengane ni ikiboko ni shiku ni uguhinga bikindi yarabiririmbye neza ni uguhinga ntusarure kandi ngo n'ubu byaragarutse ariko murabona nka Makuza mbega kugira ngo Makuza agere muri yagiye ariko bute kuko nawe yari muri conseil superieur du pays Anastase Makuza afite umuhungu witwa Makuza nawe uri mu Rwanda yego tugomba kuba tujya kuba mu bantu ba oya aranduta hari gatoro sibi donc byagenze bite kugira ngo Makuza agere muri conseil superieur du pays mwari mubizi oya njye ntabyo nari nzi keka Gaston niba hari icyo abizi ahubwo wenda ntabwo mbizi Makuza yabaye coopte kubera ko yari afite baramube benshi bari muri conseil superieur du pays baravuze bati reka dufate umukwe wacu aze nawe
azubye icyo kibazo cyabo tuzacyumve kandi murabona ko nubundi tutangiye kujya tubana nuko nguko byagenze mbese no kuvuga ngo yabaye kopte no kuvuga ngo ni nkaho abantu basa naho baramufashe nkaho ba ni nko kumufata ashaka ubwo nashaka ijambo ry'ikinyarwanda kwa kundi ufata umwana ngo naka amwadote afe wabonye abantu bamushyigikira nyine kugira ngo abashe kwinjira muri conseil supérieur exactement okay ariko ntabwo bamushyigikiye kubera ko ari ikintu kubera ko yari umwe mu bazi gusoma no kwandika b'abahutu naturellement okay umwe mu bajijutse kandi urumva ko abanditsi bari bakenewe hariya mu ntuza murabona mwabonye ko harimo n'umupadiri alors nandika nkavuga nti umwami yafashe indege i Bujumbura ajya muri Congo ariko officiellement nicyo yaramuherekereje yari agiye mu munsi mukuru wa independance ya Congo yatumiwe na Lumumba amateka y'u Rwanda n'aya Congo buri gihe ahora afatanye n'ibintu nanjye mbyandika ejo bundi nibwo nashoboye gusa naho nsobanukirwa gahoro ariko we mu by'ukuri ntabwo yaragiye mu munsi mukuru we yaragiye gusaba Lumumba inama n'ubufasha amubwira ati ko washoboye kwirukana ababirigi nanjye umpe intwaro nkeya ndetse umpe n'abasirikari nanjye nje kwirukana ababirigi kuko nabonye batangiye ibyo batangiye gukorana n'abahutu simbishaka ngiki cyari kimujyana ariko docteur ntabwo niba narabyumvise neza ariko abantu bajyaga batubwira ko umwami yavuye mu Burundi Bujumbura ajya ikinchasa ariko bavuga ko ngo yaragiye mu nama yaragiye mu munsi mukuru okay officiellement bageze mu ndege n'abari bamuherekeje nibwo batangiye kwiherera bavuga bati cyakora ibyo tugiye gushaka ni ibya Lumumba nibamenye ko abazungu abaherekeje barimo babyumva noneho bageze Kinshasa haba indi nsida nayo by'ukuri burya ibintu byose urabona muri Congo umuntu witwa Lumumba ni umuntu twese twubaha kandi nibyo ariko mu mateka nuko kuri stade discours ye ya le 30 juin nayo ngira ngo hari kuri Facebook yanjye ushobora kuyibona yavuze discours nziza ariko ikomeretsa umwami Patrice Lumumba yavuze discours avuga discours nyine y'umuntu wikukiye ushaka ubwigenge bwe ariko ikomeretsa umwami w'Ububiligi utarumenyereye kumva amagambo nk'aya mukuru gutura kandi avuzwe n'umwirabura ngo iki gihugu ni cyanjye n'iki byose en fait iyo discours yari signature y'urupfu rwe kuko yabaye premier ministre kugeza uwo munsi no kugeza kuri iyo saha yavuye kuri stade atakiri premier ministre mu mutwe w'ababiri n'abamurwanya noneho bamubonera rero abantu bene wabo bamurwanya Mobutu en l'occurrence kandi wenda na bakasavu baraho ngaho nuko Lumumba yavuye kuri stade atakiri premier ministre mu by'ukuri okay nibwo n'umwami oya komeza umwami nawe rero wari wagiye kumureba yagomba kwakirwa na premier ministre ariko kubera ko premier ministre havuye nta abazungu bamaze kumuvana amaboko
n'uwari uje kumureba nawe ntiyabona uburyo ashobora kumubona. Abazungu baherekeje i compris poche abazungu baherekeje umwami leta y'ubwishyabwira ati byarangiye uwo muntu waje kureba rumba yirwarize mwebwe ntabwo mukiri aba abamuherekeje barabarutira babavana iruhande rw'umwami. Urumva ko abari bamufatiye hoteli abari bamufatiye za randevu abamuherekezaga umupilote wamuzanye bose bahita ntibongeye guhura nawe ibaho baba umwami bamuretse wenyine asigaye nk'umugi gisambu abuze uko abigenza. Nuko byagenze nuko yatangiye ubuhungizi kuko ntabwo ushobora kugera n'amaguru ngo abantu bagasto barabikoze nawe muri mu buhamya wakoze na ejo bundi narabyumvishe ko wagiye ishyamba ryose yego harabagize amahirwe ntitwari traversa n'amaguru ariko mwebwe mwarigiye n'amaguru ndabubaha cyane. Byiza cyane, byiza cyane. Uti umwami ageze ikinchasa aba babirigi baba mwambuye abari bamuherekeje n'abamurindaga n'abari nibyo n'indege yari mujyanye umwami ubwo abasigaye aho ngaho abaye impunzi. Noneho tugarutse kuri Gaston ushobora gukomeza kugira ngo noneho dokiteri ari bugaruke kugira ngo uko aya mateka ndumva ryoshye cyane kandi ndabona tuzayafataho igihe gihagije kugira ngo abantu bumve neza ibyo turimo tuvuga. Ibi ni ibintu banyiri ubwite bivugiye ntabwo ari amateka Gaston ari guhimba ntabwo ari amateka dokiteri ari guhimba aravuga ibyo abari bahibereye biyandikiye. Gaston hanyuma yaho byaje kugenda bite nyuma yaho rero ngiyewe nagiraga ngo ntange noneho detaye kuko hari ya docteur yavuze ibintu ubwo nange ndatwarwa kuko nasaga n'ubirimo ndi nsa n'usindi nkako akundi buri munzozi cyangwa se wa nari natwawe buriya kuko no duce nange ntarinzi ariko ntabwo nuko ntarabigeraho nagira ngo yabire ntabwo ntuzashake aho byanditse ntawe uzabibona na ibyo n'amateka yihariye umusaza yadusigiye atubwira uko byagenze adusobanura ati kuri iyi foto niba mubona bimeze gutya aha twari tumaze gukora gutya. Ariko dokite mbere y'uko gahita akomeza ibyo bitabo biragurishwa cyane birahari. Okay ubwo wenda abazabikenera bazadukontakita turebe niba ariko nanjye nzabishaka kuko ibyo bitabo ni ngombwa kubigira amateka ya nyayo amateka abantu bihagarariyeho nayo mateka nyayo atari amacurano. Gaston ijambo ni ryabo. Murakoze bwana Boneri na Boneri TV kugira ngo duhe noneho dutange detaye n'amatariki ya ngombwa kugira ngo abantu batavuga ngo turi kuvuga ibintu mu cyuka tuzajya dutanga n'amatariki ibintu byabereyeho. Natangira babwira nk'uko ku itariki ya mu kwa gatatu mu 1957 niho hasohotse manifeste y'abahutu. Muri iki gitabo niho abantu bavuga ngo ni reservoiriwe nta nubwo bavuga ngo ni abantu bize cyangwa n'abantu bazi ubwenge bavuga ngo ni reservoiriwe murumva hari harimo n'ibintu by'agasuzuguro ariko baravuga bati reservoiriwe bamaganaga icyo bitaga monopole tutsi no kuvuga ukwiharira ukwikubira ubutegetsi mu bya politike ubukungu n'imibereho myiza n'umuco. Ni ukuvuga ko ibyo bintu nta rubanda rugufi nta kintu nta burenganzira rubifiteho. Ubwo byabaye ibyo mu kwa gatatu niho manifesti y'abahutu nyine yanditswe. Mu kwa gatandatu muri 1957 habayeho ikabwayi ibyo bise muvoma sosiyali hutu iyobowe na bwana Gregory Kayibanda igamije gukuraho ubusumbane mu baturage. Murumva ahangaha nta hantu Kayibanda yigeze avuga ngo twirukane abatutsi ngo twirukane cyangwa kuri porogaramu yacu no baravugaga bati dukureho ubusumbane mu baturage. Aha nabivuga neza abaturage ntabwo avuga ngo ni abahutu ni abatutsi ni abatwa ni ukuvuga ko bose
abantu bose batari muri ako gatsiko yarabavugiraga. Noneho ku itariki ya mbere z'ukwa cumi na kumwe muri mirongo itanu na karindwi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi hagiyeho aho isave aho bitaga muri Astrida bashinze Aprosoma iyobowe na Habyarimana Yozefu Gitera. Yari igamije kandi yari ibingibi yabikoze kubera uburakari yaterwaga n'akarengane kakorerwaga abaturage. Iyo mvuze abaturage ni abantu bituriye ku musozi, bamwe bahingaga bakajya kubaka ibyo bahinze. Turaza no kubona ukuntu abaturage bahingaga amasaka, noneho ka gatsiko abashefu cyangwa abasushefu bakabwira abashumba babo bakajya kuragira inka mu masaka y'abaturage cyangwa ibigori cyangwa amajeri ari amashaza cyangwa amajeri. Ibyo bitaga turabona ko ari byo bise na ngo ibyo bise ngo ni igisigati. Turaza kubigeraho nyuma. None ubwo ku itariki ya mirongo itatu z'ukwa gatatu muri mirongo itanu n'umunani nibyo dogiteri yatubwiraga umwami yashizeho ibyo bise komisiyo mixte, donc ihuriweho n'abahutu n'abatutsi yo kwiga ku kibazo cy'imibanire y'amoko. Ni ukuvuga ko nawe yabonaga ko mu mibanire y'amoko hari ikibazo. Mu kwezi kwa kane mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani, ni ukuvuga kuva ku itariki ya cumi na gatanu kugeza ku itariki ya cumi n'umunani z'ukwa kane habayeho i Nyanza ibyo bise ngo reaction d'ikutimiye reyini a Nyanza. Ni ukuvuga ko abantu bari bafite ibyo nakwita ngo ni nk'ubukonde, bari batishimiye mbese barateranye berekana impungenge bari batewe n'ukuntu ibintu byari bikugenda biri guhinduka, abaturage batangiye kwaka uburenganzira bwabo. Ku itariki ya cumi n'umunani z'ukwa gatanu muri mirongo itanu n'umunani niho handitswe ibaruwa y'abayobozi b'abatutsi bamagana donc yamaganaga reforme foncieri yasabwaga n'abahutu. Ni ukuvuga ko abo bayobozi b'abatutsi cyangwa se abategetsi b'abatutsi bamaganaga ukuntu abahutu basabaga ngo reka tugire uburenganzira bungana, cyangwa se bati natwe reka tugire uburenganzira ku butaka. Ni ukuvuga tugire wenda agace katwe twigengaho, ubutaka bwacu tworore. Mu kwa gatandatu muri mirongo itanu n'umunani doko kuva ku itariki ya cyenda kugeza ku itariki ya cumi na kabiri z'ukwa gatandatu habayeho ibyo bita session CSP ya Conseil Supérieur du Pays. Dr. ari kutubwira yabereye i Nyanza kugira ngo bige kuri raporo ya komisiyo mixte yari yarabaye ku itariki ya mirongo itatu z'ukwa gatatu muri mirongo itanu n'umunani. Nakwibutsa ko ahangaha kuri itariki mirongo itatu z'ukwa gatatu muri mirongo itanu n'umunani niho umwami yari yashizeho ya komisiyo mixte. Ubwo rero ni ukuvuga ko bongeye guhura kuva ku itariki ya cyenda kugeza ku ya cumi na kabiri z'ukwa gatandatu kugira noneho ngo barebe koko icyaba cyaravuyemo. Muri manifeste de Bahutu niyo mbese niho habaye ngo niho habaye ubwa mbere kwerekana ko abantu bari barambuwe hari ikintu kimeze nk'ubusumbane, hari agatsiko kamwe gasumba akandi. Ibi ngibi babyerekanye muri manifesti y'Abahutu, twamaze kubibona ukuntu yasohotse mu kwa gatatu mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi. Aprosoma niyo mu by'ukuri bavuga ko muri mu by'ukuri niyo yari mie organise structure et combatif. Ni ukuvuga ko bo bari bafite mbese bari bamaze kwishyira hamwe bamaze gushyira hamwe ingufu zabo, kandi uri kubona bafite kuko bazi n'icyo bashaka muri muvoma zose zari ziriho icyo gihe. Yari bandikaga bari bafite na journal bandikagamo yitwaga La Voix du Peuple, no La Voix du Petit Peuple cyangwa se Ijwi rya Rubanda Rugufi. Igihe muvoma sosiyali muhutu yakoraga ibya revendication sosiyali, Aprosoma yo yahise itangiza ibya revendication politique. Ni ukuvuga ko muvoma sosiyali muhutu twibutse ko ingiye yashinzwe na yari iyobowe na Kayibanda, bo basabaga imibereho
kubana neza ukuntu abaturage bagira uburenganzira bungana. Aprosoma yavugaga ko no mu bya politike hagomba kubaho uburenganzira bungana. Muri ibi byose umwami yasaga n'ushaka gupfukirana ikibazo cya rubanda rugufi cyane cyane abashizwemo cyane cyane pardon abifashijwemo n'abiru bamugiraga inama. Hatwakwibutsa ko abiru ni baba konseye nyine b'umwami niho bamufashaga mu kuvuga abaturage bavuga bati cyangwa se buri muvoma iriya muvoma social hutu bavuga bati dushaka ibi ababiru bakamufasha kugira ngo abishi amere nk'utabyumvise navuga mu gifaransa ngo byinyore mbese abajyanama abajyanama b'umwami abiru cyangwa abajyanama b'umwami ku itariki ya 12 z'ukwa gatandatu muri 58 niho diskuru yasozaga ya konsiye superiyeri twavuze yarateraniye i Nyanza umwami niho yahakanye ko nta kibazo cy'amoko kiri mu Rwanda yabanje kwemera ko hari ikibazo ashiraho na komisiyo arangije ubwo ni mu kwa gatatu arangije no mu kwa gatatu ariko arangije kuri 12 z'ukwa gatandatu muri 58 muri ya konseye nyine bari bateranye kugira ngo barebe ko icyo kibazo uko bagishakira umuti arangije ati nta kibazo gihari cy'amoko urumva aho ngaho ubwo nyine ni babirube bari bamugiriye iyo nama mu mpera z'ukwa gatandatu muri 58 rero hagiyeho asosiyasiyo y'aborozi b'umwami donc umwami yashizeho asosiyasiyo y'aborozi ntabwo nzi mu by'ukuri asosiyasiyo y'aborozi icyo yari igamije ariko muzi icyo gihe ko nta muhutu wororaga bo ibyo nibyo nivugiye bo mu kwa 10 muri 58 habaye ukwivumbagatanya kw'abakiga noneho ikawa yari aho zari ziri zose z'umushefu wayoboraga muri icyo gice cyo bitaga ngo mu bakiga abo bakiga barazirandura tariki ya mbere z'ukwa 12 58 niho vice guverineri w'u Rwanda urundi donc niho yafashe ijambo yerekana ko ikibazo atari koko hututsi ko ahubwo ikibazo ari abakire bakandamiza abakene kandi anashishikariza abahutu kujya mu mashuri ubwo doko murumva ni vice guverineri navuga ko ari nk'umuntu wari uhagarariye umwami mu Rwanda n'i Burundi noneho disikuru y'umwami Gaston uwo muntu ubwo ntiyari umu we ntiyari umubiryi hari yari umubiryi okay donc ubwo ngubu aho ngaho yafashe donc yari asa n'ushyigikiye umwami avuga ati ikibazo koko ntago ari ubututsi ahubwo ikibazo ni abakire bakandamiza abakene ariko abakire twese tuzi abari bo disikuru y'umwami rero ariko yatumye abahutu benshi babona ko umwami adashaka ko ikibazo kibonerwa umuti umwami akimara kubona ko gitera ashobora guteza umwuka mubi mu gihugu kubera gitera nakwibutsa ko Joseph Gitera ari wari wakoraga ibyo na twise revendication politique yashatse gukurikirana icyo kibazo ariko ntiyagishakira umuti uhamye ahubwo yaragipfukiranye maze akomeza gushyigikira agatsiko k'abatutsi kugeza apfuye uwo ni umwami Mutara noneho guverineri niwe wafashe ijambo yerekana ko ikibazo hututsi kigomba kubonerwa umuti aho ngaho umwami Mutara yari amaze gupfa noneho wa guverineri arongera asubira inyuma murumva nabo ntabwo bari banyamujeho bigiye naho umwami amaze gupfa aravuga ati ariko ikibazo kirahari ifoko tugomba kukibonera umuti ku itariki ya 15 rero z'ukwa kabiri muri 59 aprosoma yasabye ko hataba independance igihe nta reforme zirakorwa imbere mu gihugu okay buretse gato Gaston kugira ngo tugende tunasobanukirwa baratubwira bati hari ikintu gisa n'ikinyamakuru cyitwa La Voix du Bas Peuple cyangwa se du petit peuple
nukuvuga ngo ni ikinyamakuru cyari gisa naho ari ijwi rya rubanda rugufi kikaba cyarashinzwe nande yavugaga iki ese dokteri ari ikintu mubiziho icyo kinyamakuru ari cyo mwamukizeho cyangwa se baba barakivuzeho mu icyo gitabo muvuga kuri mute kuri mute ntabwo munyumva ese bo ibyo ijwi rya rwanda rugufi na kanyamakuru kandi kwagamo na Kayibanda ndetse kaza haza no kuba akandi kanyamakuru nako yandikagamo kitwa Jambere yakomeje no kucyandikamo yanarabaye ministre w'intebe ku buryo bamaze kugera ku gukora kuri 2018 ariko ndeka gasita maze arangiza amatariki ye avuga ati uratore demokarasi hari akantu yanditse ntekereza nza kubasomera gashimishije naho ubundi nibyo icyo kinyamakuru cya rubanda rugufi muri izo afetari volume zirenga 10-20 ndumva z'izo mpapuro zitondekanyije hari hamwe na hamwe ubona moze aritikire z'ijwi rya rubanda rugufi ya wenda hari wa mugani ubanza ndareka gasita gakomeza kugira ngo tubone intuza nuko nagira ngo tugire ikintu gisa na interaction wenda bimwe na bimwe abantu bagende banasobanukirwa yanavuze ati matariki ku matariki wamureka kavansa kuri 60 ehe noneho akaba ari uwo dukomeza kuko numvaga ari kubikora neza mu ncamake kuko none ibintu okay sawa Gaston reka none tugusubize ijambo ubwo wenda ndagenda ndanota ibyo ndakenera kugira gusobanura ariko nabari na dogitari gukurikira aragende noneho we ari buduhe adushirire urumuri kuri ibyo bintu n'amatariki ugenda utubwira ngaho ijambo ni iryawe Gaston murakoze cyane ngewe ikintu nabaproposa twakomeza muri aya matariki noneho ubwo tukazagira indi ntuza indi pariti nawe tukugeza igihe dusasiye tukazagira ku kuri ku Rwanda ruba Repubulika yego na tariki imiti ntabwo twayavuga ndumva bizi neza ariko kankomeza amatariki kugira ngo tubone ukuntu ibintu byagiye byevoriwa noneho ku itariki ya 15 z'ukwa kabiri muri 1959 nibwo aprosomanye nayo imaze kuvuga ko yasabye ko hataba independence nta reforme irakorwa mu gihugu mu kwa gatatu muri 59 nibwo Gitera yandikiye umwami w'Ububiligi amusaba ibyo bise democratisation du pays nuvuga kugira ngo haze demokarasi mu gihugu akarengane gacibwe yakoze ibyo bise ngo ni plaidoyer pour le peuple au Rwanda au Burundi ibyo ndabyitiranije ku itariki ya 15 z'ukwa gatatu niho habaye publication mu byo bise mu kinyamakuru kitwaga Revue Nouvelle du plaidoyer pour le menu peuple au Rwanda au Burundi icyo kinyamakuru cyari cyanditswemo na n'umuntu wari umunyeshuri muri université ya Anversé witwa Kimana ku itariki ya 14 kuva hagati yo mu kwa kane no mu kwa gatanu muri 59 hasuwe mu Rwanda n'i Burundi komisiyo yari ishinzwe kureba uko reforme yari imeze muri ibyo bihugu byari biyobowe n'Ububiligi ni ukuvuga u Rwanda n'u Burundi iyo komisiyo yari igizwe na amazina menshi y'abantu be bayirimo yari igizwe n'abantu b'Ababiligi gusa murumva ko nabo bari batangiye kwita ku Ababiligi na abadepite b'Ababiligi bari batangiye kwita ku bwigenge bw'ibyo bihugu ariko n'abantu bari begereye umwami ntabwo bari basinziriye kuko mu kwa kane muri 1959 habaye tracte zakwirakwijwe mu gihugu handitseho
zanditswe n'umuntu w'umunyeshuri wamaganaga abarideri politike ngo abita ngo ni ngo ni abanzi b'umwami mu Rwanda. Nakwibutsa ko hano wenda turabibona nyuma mu byo turasoma bikurikiyeho. Iyo bakwitaga umwanzi w'umwami ni ukuvuga ko amfite wabaga ubaye igicibwa udashobora kugira icyo ukora cyangwa se ngo uvuge mu gihugu. Mu kwa kane encore mu kwa kane muri 59 Gitera yasubije izo tracte muri jurunari yitwa Ijwi rya Rubanda Rugufi. Ku itariki ya 12, ya 13 n'ya 14 mu 1959 habaye mobilisation y'abantu ikozwe na Joseph Gitera asobanurira Ababiligi ukuntu ikibazo n'akarengane ubusumbane mu Rwanda abisobanurira nyine abo bantu baba depute bari basuye u Rwanda n'u Burundi mu byo bise groupe de travail yagombaga gusura nyine ibyo bihugu byombi. Ikaba iyo groupe de travail yari iyobowe na de Schruveri wari ministre d'etat akanaba ministre wa Congo Belge u Rwanda n'u Burundi. Icyari kigamije kandi kwari uguhura n'abaturage bakarebera hamwe igisubizo bashobora guha bashobora kubaha ku birebanye n'ubwigenge. Kuva tariki ya 22 z'ukwa kane kugeza tariki 7 z'ukwa gatanu muri 59 yasuye igihugu u Rwanda n'u Burundi ahura n'abantu barenze 750 yandika impapuro zirenze 2700 ari nazo zahereweho hakorwa ibyo bise decret du 25 décembre muri 1959. Icyo gihe hahise hakurikiraho tracte bavuga ko zari extrêmement violent zarangizaga zivuga ko bagomba kwitegura, donc bavuga ngo soyez prêt au combat. Izo tracte zinavuga ngo notre drapeau ngo notre drapeau réussira. Donc ibyo ngibyo byabereye mu Rwanda. Izo tracte zerekana ko abalideri politike b'abahutu zibasiraga abalideri politike z'abahutu zinagamije gutera ubwoba abashobora kubayoboka cyangwa se kubagana. Gitera rero ntabwo yacecetse, yahise ngo asubiza muri ya magambo arasubiza ngo liberté délivre-nous de l'esclave des Batutsi, justice des Batutsi nous ont opprimé, il nous rejette, il nous a renié, que Dieu nous défende contre eux, comme contre les démons. Ibyo ni ibintu byanditse ntago ari ibintu ngiye ndi guhimba, ni ibintu byanditse na byandikwe texte veroma ntabwo nabiteraduje kugira ngo ntabiteraduza nabi. Mumbabare ubwo ngiye kurangiza niba natinze. Oya nta kibazo rwose. Izo violence rero ngo zatumye abategetsi b'Ababiligi bashaka abakora izo tracte anonyme kandi zahamagariraga nyine ubwicanyi hagati y'abantu. Byatumye tansiyo cyokora igabanuka kuko batangiye gushaka abantu bakwirakwizaga izo tracte nizongera kubaho. Byatumye kandi niyo wa byatumye kandi na nubwo butegetsi butemera you know, byatumye kandi donc hari umuntu bafasha bakora izo tracte witwa Muhikira. Uyu Muhikira akaba ngo yari umukonseye w'umwami. Umwami rero yashakaga kumunoma danko cyangwa se kumugira ngo guverineri, ariko kubera yagombaga kugira uburenganzira bw'umuntu waruhagarariye, donc waruhagarariye umwami wayoboraga umuntu wayoboraga u Rwanda n'u Burundi na Congo. Iyo demande yo kugira ngo bamwemerere ayo abe guverineri
barayanze. Amaze kuyanga ibyo byatumye babona ko ikibazo cya Muhikira deja bakizi. Muhikira mbibutse ko ubwo Dongo yari umuntu wakonseyaga umwami. Umwami yahisemo rwo guhita mugira ngo umukonseye prive we. Ubwo murumva aho byaganishaga. Umujyanama wihariye ubwo ni umujyanama wihariye exactement. Donc noneho hatangira ibintu by'ibihuha byo gukwiza gukwiza ibyo nabwo ibintu byo gukwiza ibihuha bavuga ngo aprosoma gushaka gufata Karinga ngo hari ngo detretre bo b'u Rwanda bashaka gukora ngo kudeta ibyo bintu bakabyitirira abantu bo muri aprosoma muri mu kwa gatandatu muri 59 ngo niho hafashwe ibyemezo contre Muhikana wagombaga kuba wari propagandiste wakoraga ibya bise ngo ni propagande raciste wamuhikana wari wamaze kuba umukonseye w'umwami nyine noneho muri mu kwa karindwi muri 59 niho habaye ibyo bise ngo ni agitation de bahutu kubera ibyo ibyo kubera kubyo bitaga igisigati ibintu nabi bivuze mbere ibyo igisigati ngo kwanga ko abatutsi baza kuragira inka zabo mu masaka y'abahutu bakabyiyopozaho avec toutes les forces donc bakabyanga ubwo nyine abahutu iyo babaga bafite amasaka amaze guterera abatutsi ngo barazaga bakaragira aho ngaho batangiye kubyanga na nibyo Dr. adusobanuye mu kanya ati revolution itangira abantu batangiye kuvuga bati ibi ngibi turabyanze birarangiye ntabwo bishobora kongera kubaho muri mu kwa gatanu mu kwa karindwi 59 Inyanza ha donc hateranye Inyanza habaye ngo igihuha ko aprosoma gushaka gukora kudeta muri uwo mwaka ariko hanashyirwa hagaragara ibaruwa Joseph Gitera yandikiye conseil ibyo bise conseil supérieur du pays cyangwa conseil du roi ku itariki ya 20 z'ukwa karindwi muri 59 niho ba yapubliye mu donc ndavuga Joseph Gitera muri ibyo bise ta nouveau le Rwanda son passé son avenir ibyo bikaba byarabaye muri mu kwa tariki ya 20 z'ukwa karindwi muri 59 ndumva nabandekiye aho Bonheur ubwo wenda tuka ngaha umuvandimwe wanjye ijambo ibindi tuka andi matariki tukaza yabareba ubutaha ya ndumva rwose ibi bintu aya mateka ni ibintu bikomeye ntekereza ko ari ibintu biri bishya ku bantu benshi hari abandi batekereza ko bari basanzwe babiza ariko amateka ntekereza ko dufite uruhare mu kuyagorora kuko natangiye mbivuga turagomba kugira umurongo ugororotse umurongo ushobora guhuza impande zombi impembe zombi urwo hepfo n'urwo haraguru cyangwa se iburyo n'ibumoso kugira ngo abanyarwanda ikintu nifuza rwose kugira ngo abanyarwanda bamenye ukuri uku kwa nyako ibi tubivuga ntitubivuga kubera ko turi mu mashyaka ya politike ntayo ndimo ntayo turimo ntabwo tubivuga kubera ko hari ahandi tubogamiye turagira ngo ibi bivugwe nk'uko mugenzi wanjye Gaston yavuze ati turabivuga dusoma ibyanditswe ntacyo twongeraho nta n'icyo tuvanaho reka noneho duha umwanya dokiteri wakurikiye Gaston reka nze mbahe ijambo kuko ndumva ibintu mufite ngewe byose biri kumbera bishya kandi hari na benshi bashobora gusanga ari bishya reka mbahe ijambo rwose ntabwo nshaka gukomanta ku bintu ntazi ubwo kwaba ari ukushaka kubeshya abagabo ijambo ni iryanyu yewe ndongera mbashimire kuko ni byiza nanjye ntabwo naje mu kiganiro nateguye niteguye cyane ngo njye muri za detaye ariko ndabasogongeza ku byo nahawe nanjye kandi mu gusesengura atari ukuvuga ngo njyewe ndavuga amatariki ariko n'amatariki nayavuga kuko mu by'ukuri aba muri 53 52 53 hari hatangiye kuboneka abarimu
hari abapadiri bakeya b'abahutu, hari abantu batangiye kumenya kwandika, nuko nguko nyine bambonye umutwe wabaye abasushefu kuko bari bazi kwandika bakayibanda bari bari kurangiza nabo amashuri y'ubwarimu muri za 52 abo bantu rero babarimu ba mbere urumva ko bagize igihe cyo kwigisha abana ishaga noneho bakajya bajya gutaramira mu ngo z'abantu barevuriwe cyane byumvikana cyangwa se bagaragara aho bari nabo batangiye kugaragara ubwo urumva ko bajya gutaramira ku ntuza ku batutsi bategekaga ako gace sibyo yego bagitarumanga n'abandi abo njyewe ni bo noneho batangira kumva ko n'umuhutu ashobora gutegeka batangira kumva akarengane kandi bari abenshi bigaga mu gipadiri mu maseminari mwese muzivanjiri rero ukwivuga vanjiri ivuga ko abantu bose ari ibiremwa by'Imana ko kandi nta muntu n'umwe wagombye kuruta undi ndetse twagera kwa mutagatifu Pawulo we akavuga ati kuva twamaze gukizwa na Kristo kuva uyu munsi nta mugereki nta muromani nta muyahudi twese turi umwe muri Kristo duhuje ariko se ibyo nibyo bibaho nuko nguko le fil conducteur donc on a dit ça ngo umuyobozi w'amashanyarazi umuyoboro bagenderagaho umurongo bashoboye gukurikira n'uwo nguwo ariko ubahumura noneho abantu batangire bari bamaze no kubatizwa muri 31 wami Karori Rudahigwa amaze kubatizwa nawe urumva ko yabaye umukristo ubwo rero n'abanyarwanda benshi baramukurikiye umwana uvutse muri 30 ni abavutse icyo gihe hafe abavutse icyo gihe muri za 30 nibo bakoze revolisiyo muri 59 bari bamaze kugira imyaka niho nababwiraga nti rero iba iyo abantu batangiye kumva ko batagishaka gutegekwa nk'uko bategekwaga mbere umuntu umaze kumuha ishuri yigisha abana umaze nta kindi atangiye guhumuka nawe ntabwo ushobora kumubwira ngo abo bana akomeze abigishe kujya baryama ngo bakubitwe nk'uko kera byabaga nk'uko noneho rero kuvuga umugabo ari umwe akiharira abantu 100 akabahondagura akabakubita ikiboko ntabwo byari bigishoboka nibyo bizanaba n'ubu ubwo rero ngeze ku matariki aho Gaston mu kwezi kwa 7 hari ibaruwa ikomeye yanditswe n'umuntu witwa Munyangana muri bya Jwi rya Rwanda mwavuga Munyangaju yari depite yabaye depite Munyangaju yabaye depite yabaye ministre yabaye byose mu Rwanda donc ya banditse ubwo hari abantu bandi bari bafatanyije certainement noneho hari ahantu banditse ngo étude du problème Hutu Tutsi juin-juillet 1959 urumva nabo tukaba twagera mu kwezi kwa 11 ariko byari bigeze ubwo ndagira ngo nkomereze aho Gaston yarageze Munyangaju rero muri icyo gitabo nk'uko article di yari ari hamwe na Nzeyimana
abo bantu nabo mwishyaka rya gitera gitera kugira ngo ashore gukora biriya byose yakoraga gitera niwe muntu wari asevuriwe hariya isave nyine ya strida kandi yegereye ubwami donc asa nahangana nabwo kuko yageze aho yifuza no kuba umwami wabo hutuwafe gitera rero arenisa un groupe autour de lui y'abantu b'abanyabutare kuri naho ngaho na sindi ku bwabo yari arimo buriya sindi ku bwabo nawe yabaye mu ishyaka rya gitwe yari asiste medical icyo gihe mbere kuko yaje kwiga muri faculté de médecine u Rwanda rumaze kubona ubwigenge Kayibanda amaze gushyiraho université muri 1963 Kayibanda yaravuga ati faculté ya mbere nshaka ibyo by'ibindi mu byo gusoma na za literature twarabyize nge ndashaka faculté ya médecine niyo ya mbere kugira ngo abaturage banjye abone ubavu nuko nguko bari ba système de course bari icyenda hari bwahise bajya muri université bajya kwiga ubuganga bon ya iyo yari parenthèse mais icyo nashaka kuvuga nuko munyangaju na Nzeyimana banditse iyi document y'amapaje 30 mu by'ukuri yasaga naho isobanura cyane manifeste y'abahutu nakuvuga ko ari un document très important document rwose ivuga rwose ikibazo cy'abahutu n'abatutsi bisomye usanga uretse wenda ko twasuye inyuma ariko icyo kibazo bagisobanuye ku buryo bwiza kandi bwimbitse bashyiramo n'imibare bavuga bati par exemple hari sheferi 81 98% zitegekwa n'abatutsi kubera ko muri abo bantu 80 harimo umuhutu umwe gusa w'umushefu bagatanga abasushefu 150 bagasanga 50 gusa ku bantu 1000 aribo basushefu b'abahutu bariho muri icyo gihe muri 59 muri conseil supérieur du pays yari igizwe n'abantu 31 harimo abahutu babiri gusa muri mu Burundi naho byaruko donc muri conseil général du Rwanda Burundi hari 12 harimo abahutu babiri gusa mu Rwanda ari 31 harimo abahutu babiri mu Burundi conseil supérieur yaho ari 30 harimo abahutu batatu conseil de territoire 125 harimo abahutu 30 bari batangiye kuba benshi conseil territoire y'u Burundi bo bari 112 harimo abahutu 26 ngizo statistique conclusion à tirer bakavuga bati niba abahutu icyo gihe u Rwanda rwarutuwe n'abaturage bajya kugera kuri 4,000,000 gusa muri 59 ngo ari 12 z'iki gihe harimo abahutu 88% abatutsi ari 10% abatwa ari 1% ibyo niyo mibare itangwa muri iki gihe ubwo murumva ko iyo dokima yakozwe mu kwa 7 mu kwa 11 nibwo imbarutso yabaye iturutse igitarama kwa Dominico Bonyumutwa revolution ibirabaye igishashi cya revolution kiba kibaye icyo ngicyo itanateguwe kuko nta muntu wayiteguye okay Doctor ya bindi akantu nakongeraho mbere yuko mbaza okay hari akantu gasto yigeze kuvuga abanzi b'umwami
umwanzi w'umwami ni ikintu gikomeye cyane kuko n'ubu ngubu iyo bashaka kugutanga baravuga ngo wanga ubutegetsi ibyo murabizi cyane abantu bose wanga ubutegetsi muzi ko bagomba gupfa nibwo bwa bwami tuvuga bwagarutse nta wundi ni naho ngaho uwanga umwami nyine aratangwa niyo mpamvu rero mu ijwi rya rubanda rugufi icyo kintu bacyamaganaga ariko noneho abakoze revolution nabo kubera ubwoba bari bafite kugira ngo bikize ababakandamizaga baravuze ngo abo ngabo abakandamizaga ni uko banga umwami noneho bagenda bari guhiga ngo bagenda bari guhiga banga umwami uwanga umwami uwanga umwami ubwo noneho aba ariko amfet icyo muri za revolution zose nta revolution niyo mpamvu biramutse ari ibishoboka haba ibiganiro abantu bakumvikana kuko muri siyekire tugezemo turi siyekire y'abantu sivilize ntabwo hagombye kujya hakoreshwa imbunda cyangwa se amasasu cyangwa se imiriro abantu bagombye kumvikana kuko ibi byose ni ibintu byumvikana kandi na abantu babishatse bakagira ubumuntu bavuga bati n'undi nawe n'umuntu inyuma ibyo gutera amahane bikavaho donc rero ubwo murumva ko icyo gihe kimaze kugera noneho babandi wenda sinzi niba Gaston yigeze kubivugaho babandi bari bakoze rya shaka ry'umwami ry'abahinzi bavuze ko ibintu byo kuvugana no kunegosiya n'abo bahutu kuri iyi dokima no kugira ngo ako karengane kaveho bidashoboka ko nta n'icyo dupfana rwose ubu niho rero baravuga bati niba ari uko bimeze nta kindi gisigaye uretse gukoresha ariko uwo muriro iyo nkongi yabaye presque spontané okay ariko bien sûr aba ntuzi ari umuvement révolutionnaire iyo ngiyo ya revolution irakurikira ariko umwami nk'uko nabivuze aguma i Nyanza n'abasirikari be barahaguma noneho abazungu babwira umwami bati rero abazungu icyo gihe ni Colonel Rogeste yaturutse i Bujumbura araza aza guhosha iyo nkongi aravuga ati nahawe bigeze noneho nimwumvikane nibwo amatora mu by'ukuri y'amakomine yatangiye muri 60 mbere y'uko umwami agenda mu kwezi kwa kane kwa gatanu amatora yari yamaze kuba mise en place abazungu bavuze bati reka abaturage bakore ndumva Gaston yavuze uko amashyaka yagiye aza atamashyaka ni yamamaze amatora y'amakomine aratangira progressivement amatora atangiye rero gitera kiyavete nk'uko mwavuze Gaston abibabwira niwe wari ufite yarandikaga cyane yari afite n'uruganda rw'amatafari ari Save donc yari n'umuntu ufite n'amafaranga kamere aza ikibazo nawe cy'amatora kiza kumugonga mutigite birumvikana ko ishyaka rya Prosoma ryari muri Astrida gusa alors ko era yari afite abantu benshi bakoze muri revolution ariko Aprosoma yari Astrida gusa ntabwo yarenze yewe nta umenya itarageze n'i Nyanza noneho Kayibanda avec we yari umwarimu donc gitera ari umwindustriel ariko Kayibanda wari umwarimu akaba anakorana na paruwase donc na diyoseze hariya i Kabgayi noneho agashobora no kwandika muri iyi
muri biriya binyamakuru muri cya kinyamakuru bitaga la voix du peuple di papa no muri kinyamateka na n'ibiri y'abantu noneho uba abarimu uziko nabo ari corporation ngari cyane nkuko twamaze kubyumva abarimu mu Rwanda bari benshi kandi babahutu bari basohotse muri za ENA muri za EMA za zisave irurindo izaza noneho abo bantu bajya mu gihugu cyose urumva kubera ko bari baniganye bari baziranye ntabwo bari benshi ubwo bagira nk'uko nk'abantu nka 300 gutyo noneho baziranye n'abatutsi nabo bari bariza aho ngaho abo bari muri za raderi na noneho babishuti baravuga bati ibi bintu tubirangize runari rero yari ikomeye ku butegetsi bwayo nayo ita ibaba ku bintu by'amatora kubera ko birumvikana ko abantu batoraga abana babo abo biyumvamo ikintu cyumvikana ubwo noneho MDR parmehutu icyo gihe donc le cyane cyane mouvement social hutu ya Kayibanda igira gutyo majorite icyo nashaka gusobanura aho ngaho impamvu nakoze izo zarakuruzi zose no kugira ngo numvikanishe ukuntu gitera yatangiye ibintu bya revendication donc uzuko nshatse kuvuga ngo utangiye revolution mu by'ukuri ntabwo ari wiyiranze nibyo rwose utangire revolution ntabwo ari wirangiza docteur ari ibintu byinshi cyane mwavuze kandi ntekereza ko dukeneye kugira ngo tubyumve ndashaka no kugira ngo tuzagaruke ukuntu bavuze hari umugani bajyaga bavuga ngo aho kwice gitero iki kimutera ntabwo tubivugaho uyu munsi tugomba kubimenya kugira ngo tuzabisobanukirwe ikindi hari ibintu byinshi cyane numvise mwavuze ariko mu bintu muvuze muravuze muti umwami ubwe yaravuze ati yarahakanye aravuga ati mu Rwanda nta kibazo cy'amoko gihari ariko na wa wundi wari uhagarariye vice gouverneur nawe yaravuze ati nta kibazo cy'amoko gihari ahubwo hari ubusumbane cyangwa se akarengane niba nabyumvise neza ibi bintu rero hari naho ugeze utubwira kuri yabarwa yanditswe na baba kamarade banditsi barwa basobanura neza uko ibintu byagenze nako bavuga berekana ukuntu ubwo busumbane buri ndagira ngo iki kiganiro cyacu tugicumbikira ahangaha ariko noneho dufata igihe ibyo bintu muzabidukorere mudukorere inisenteze kugira ngo tuzabyinjiremo ku buryo buhagije gaso nawe arakomeza atyaze atyaze ikaramu none hasigaye ubutaha twongere tugaruke kuko hari ibintu byinshi burimo kuvuga tubivuga ku buryo buri somera aya mateka nge ndayumva nkaho ari amateka mashya kuko ubivuga yabibayemo ubivuga uwabyanditse ntabwo yanditse ibyo yabwiwe n'abandi ni ibintu yabayemo nkaba mvuga rero nti aya mateka ntabwo twayacaho tugenda duca hejuru gutya gusa hari n'ibindi gasto yagiye akomozaho uko hari n'uko batubwiye ukuntu mbonye umutwe yakubiswe none warugezaho uvuga uti imbarutso ya revolisiyo yabaye iyihe hari abavuga ngo imbarutso ya revolisiyo ni abahutu ariko mu byo numvise ati ibyo ari byo byose intandaro yabayemo njye ndifuza rero ko ibi bintu twabigimuze tukazakora aya ma episode dusobanurira abatwumva kugira ngo bumve neza aho ukuri kuri hari ikintu wavuze uravuga uti tugeze muri siècle iri civil y'abantu bari civilisé abanyarwanda bagombye kwicara bakaganira ese turacyakeneye koko izo za revolution zinamena amaraso turacyakeneye izo za coup d'état ese turacyakeneye kugira ngo
abanyarwanda bakomeze barwane bahangane ibyo ntabyo dukeneye bo nkagira rero ngo iyi session y'uyu munsi tuyihagarikira ngaha ariko noneho mbere yuko tunasoza ndaha Gaston ijambo ndetse na dokiteri nyuma ya Gaston ubwo dokiteri nawe arafata ijambo mube mudusoze su gusoza no gucumbika tube ducumbikiye ahangaha ariko noneho ubutaha nyine ubwo tuzagaruka ariko twifuza ko rwose musobanurira neza nubwo twaza tuvuga tuti turafata interuro imwe tuyiganireho ku buryo busesuye ariko abanyarwanda basobanukirwe n'ukuri niba tugize amahirwe yo kubona umuntu wabibayemo umuntu wabyandikiye n'intoki ze ibyo yumvise ibyo yabonye ayo ni amahirwe adasanzwe turagira ngo cya kinyoma kwa mugani gikubitirwe ku mugaragaro ibyo bagenda batubesha ubutegetsi ubwo ari bwo bwose buvuga ibiburengera turagira rero ngo tumenye amateka nyamateka n'abatindiye ndagira ngo Gaston ufate ijambo hanyuma ryo kuba udusubikiye ntabwo byari bikwiye ko twari tugomba guhagarara ariko n'ubundi ntabwo uko mbona biriya bitabo ntabwo twabivuga umunsi umwe ngo tubirangize ndifuza rero yuko mwafata ijambo mukaba mukagira icyo mubwira bari baduteze amatwi ijambo ni ryanyu murakoze bwana Bonner na Bonner TV icyo nababwira nuko mu Kinyarwanda baravuga ngo ntashyira ararekwa ariko hano ntabwo tuyaretse kuko ntabwo byose twa ni ibitabo byinshi nabikweretse mu kanya ntabwo twajyamo ngo byose tubivuge byaba byiza tubaye ducumbikiye aha none ngo tugategura undi munsi tukongera bwo abakunzi ba Bonner TV bakagaruka tukongera tugacumbura aho twari tugejeje tukagenda tubaha za detaye bakibonera ko afite ibintu karagatsiko ko Kigali kavuga n'ibipapirano ntaho bishingiye kuko ntabwo natangiye mvuga nti ntabwo wavuga ngo abantu ngo bakoze genocide muri 1999 nta butegetsi bagira nta basirikari bagira ari abantu bibereho mu giturage bihingira ibintuzi bishimbo byabo ahubwo ingabo zari z'umwami ibyo rero nkabona ibyo bintu ari ibintu bigomba gucika kuko Rwanda twifuza mu Rwanda twese tubanamo mu mahoro tukavugisha ukuri n'icyo tugamije ntabwo turi hano kugira ngo dukore interpretation y'ibitabo nuko twababwiye tubaha tubibasomera uko byanditswe n'umuntu wabibayemo utari uwabibwiye nubwo rero twagize amahirwe yo kubonana na Poche Marcel Poche nubwo yari akuze ariko mu mutwe yari akiri muzima ubwo rero nkaba nabashimira ngo tukabaza tuzakomeza ubutahano ko murakoze mugoroba mwiza murakoze cyane bwana Gaston rwose nibyo ibyo bitabo byose turagomba kubicamo nishaka bizamare n'imyaka 20 ariko turagomba kubivuga abumva bazumve abashaka ukuri bazakumenya natwe turavuga tuti ngo arya ngo agahugu ngo igihugu kitagira umuco kiracika kandi burya kugira abakuru niyo biblioteke yacu dufite dokiteri agize kuba ari ubumenyi yarasanzwe afite wenda n'imyaka afite ku byo yanyuzemo akubiteho noneho ko yaganiriye n'abicaye ku bintu ababibayemo ibingibi rwose ni nk'uko umuntu akubwira ati intambara yo muri 1991 dore yateye ndi byumba akakubwira ibyo yabayemo ibyo nibyo bintu dukeneye docteur ndagira ngo rwose mufate ijambo namwe muwe musubikiye sinavuga ngo musezeye n'ugusubika rwose kugira ngo tube dufashe ikiruhuko gitoya ariko noneho ubutaha rwose ndumva ibintu muzafata igihe cyanyu kugira ngo mutwumvishe ibyo dushaka kumva ijambo ni iryanyu docteur yewe mva ndabashimiye cyane ko mukubaho rwose mwantumiye kandi tuzakomeza ndabibijeje icyo narangiza mvuga nti
hari tujye mbere tujye mbere tujye mbere mu kuganira mu kumenya ibyabaye ariko cyane cyane atari ukubivuga gusa ngo turashaka kuvuga amateka ahubwo ari ukuvuga duti ibizaza turayifuza ko byazagenda bite icyo twifuza rero nuko byaba amahoro icyo twifuza nuko byaba ubwumvikane icyo twifuza nuko habaho ikintu gituma abanyarwanda batongera gukwira amashyamba aho bigeze abantu bakumvikana bakamenya ibyabaye ni ibintu biriho biranditse uwo ari we wese akavuga ati ibi ngibi ntabwo byari bikwiye wenda reka tube byagororwa bityo cyangwa se ibi ngibi biri kuba muri iki gihe nabyo ntibikwiye reka bigororwe bitya ariko duraho bituruka umuzi wabyerega n'uyu nguyu naho rero ndamushimiye ndumva nta kintu gusoza nta soze se ko nta hantu twari twagera gusa icyo nasaba ni ukuvuga ngo ubwo dutangiye Bonheur TV nanjye ndayishimiye mufatanye na n'izindi mbuga nyinshi mukomeze musobanure gusobanurira abanyarwanda kuko rimwe na rimwe mvugana na poshe nanjye nibwira ko hari ibyo nzi ariko wasanga hari byinshi hasi murakoze rero murakoze docteur turabashimiye nitwe tubashimiye bwana Gaston turabashimiye abanyarwanda abanyarwandakazi abanyapolitike abasirikari ingeri zose z'abanyarwanda abanyeshuri muri mu mashuri mwebwe mu kwiga haba mu mashuri yisumbuye haba muri za kaminuza dukeneye ukuri nyakuri dukeneye ukuri kunga dukeneye ukuri kuvura dukeneye ukuri kutagoramye kutagoretse dukeneye kwa kuri ushobora gutuma twongera kugira amahoro nk'abanyarwanda mu byo aba bavandimwe baratubwiye bati mu by'ukuri umwami nta muntu wigeze amwirukana ni ukuvuga ngo n'abari bari guharanira ubwo burenganzira bwabo baravuga bati ntabwo turwanya ko umwami abaho ariko turashaka ko tugira uburenganzira bungana mu gihugu dusangiye nk'abanyarwanda banyarwanda wowe utekereza ko ugomba kwiharira ibyo abanyarwanda bagombye gusangira subiza agatima impembero wumve neza yuko ibyo abantu basangiye bagomba kubisangira ariko utabyihariye ntabwo rero ibyo iwacu bigomba kuba agatebe gatoki ntabwo bigomba gukomeza kuba vamo ngemo tugomba kumenya yuko ibyiza by'u Rwanda bisangiwe n'abanyarwanda bose aho bava bakagera nta n'umwe uhejwe nkaba rero mpamagarira abanyarwanda bafite amahirwe yo kubona abantu nk'aba ngaba baduha amateka noneho amateka nyamateka y'ukuri kugira ngo dutangire bundi bushya twige kandi twumve tureke kugira ngo tuzane ya mateka yo guteranya abanyarwanda ahubwo dushaka amateka yunga abanyarwanda amateka tuyavuga uko yabaye amateka tuyavuge atagoretse nkaba rero nshimiye abadukurikiye n'abazakurikira kino kiganiro nkaba nshimiye abatumirwa bacu bwana Gaston Mutarwa rwose ndagushimiye byimazeyo kandi ukomeze umurego ibiganiro tuzabikomeza kugeza ku munota wa nyuma Docteur rero bibliotheque igenda turabashimiye tubashimiye iki gihe mwaduhaye kandi tubashimiye ko mutwijeje gukomeza kutuba hafi mukatwigisha ubu ndatekereza ko ibyo nari narize haba mu mashuri abanza haba mu mashuri yisumbuye ndi kureba ngasanga nsa naho ibyitwa amateka biri kugwa mu mazi kuko ibyinshi bagiye babivuga uko bishakiye murakoze rero ndabashimiye mugira ibihe byiza kandi Uwiteka akomeze abarinde ndizera ko bidatinze cyane ibiganiro byacu nakagaruka turagaruka mu kanya kugira ngo twongere dukomeze iki kiganiro murakoze murakarama
Ngaho mugire ibihe byiza ndabasezeye.